uyu munsi mu kiganiro Sport Max tugiye kuganira na Rene Karimunda wakinnye muri ekipe ya Lyon Sport niyo kipe yonyine yakiniye kuva mu mwaka w'1980 kugera mu mwaka w'1987 ubwo yagiraga ikibazo cy'imvune ku mutwe ubwo turaza kumva urugendo rwe turaza ndetse no kumva byinshi yanyuzemo dore ko yatwaye ibikombe bigiye bitandukanye araza kutubwira ibyamushimishije Rene Karimunda tuguhaye ikaze mu kiganiro Sport Max. Murakoze cyane. Rene Karimunda ni muntu ki ku bantu batamuzi. Rene Karimunda ni umuntu wakinnye muri Lyon Sport, muri Cadre Sport. Ni umuntu wakinnye muri Lyon Sport igihe kirekire, kuva imyaka za 80 kugeza 88. Aguhagarika uretse no kwikina kandi narayituje mu bihe bimwe na bimwe. Hari igihe habaga ikibazo cy'antrene ndadahari nkabona umwanya wo kwitoza ngira amahirwe yo kwitoza nkanagira no ku bintu byiza pa raporo y'abari baga bavuyemo inshuro igera kuri ebyiri muri 88 narayitojemo sezo ya turnuwa nkora ni trofe wa gatanu nyakanga trofe ya Byarimana ariko aho ngaho nangira nkagaruka inyuma kuko icyo gikombe nagitwaye ndi umukinnyi none ntihabwo ndi umukino ahubwo nagiye witwa ndi umukoca ayo ni amateka nawe nabihuye nayo nanone muri 2006 Lyon Sport nabwo yaragize ikibazo cy'abantreneri ndayifata ngerageza kwishyira mu bihe byiza mu mikinire yawe nk'umukinnyi yari wari umukinnyi umeze ute watangiye ryari watangiye ute ese muri rusange urwo rugendo nk'umukinnyi ukiri muto wisanze muri iyo rute kwisanga muri Lyon Sport nawe nk'ibitangaza byambayeho narayikundaga nkiri umwana mutoya cyane ngeze muri secondaire nza no kwiga i Nyanza kanjya kuyogeza nk'abandi bose numva ari ibintu ntanabitekereza na gato ariko nyikunda cyane pe nyikunda nize turonko mu Nyanza kubongere muri groupe tugize muri groupe mu wa kane bakora selection y'abana ba groupe mwarahageraga bakora selection amatournoi y'abana ageze mu mwaka wa kane nk'amashuri ageze ku kuri atandatu amasekisi yaratandukanye abana bagahura bageze mu bakihagera bakora turunwa bagatoranyamo abana bazajya muri ekipe ya groupe ubwo maze iyo turunwa irangiye mbona najya mu ikipe ya groupe ubwo n'abafure bahita banyakuraje mbese numva njya muri Lyon Sport gutyo bati Lyon Sport twabonye umukinnyi hano muze mumufate kuko niko groupe yabaga yari ibaye abantu barahageragaho bakaya yari nka pepiniyeri ya Lyon Sport bakaba Lyon Sport hano dufite umukinnyi muze mumurebe nuko nagiye muri Lyon Sport na turangize muri Lyon Sport nakundaga n'ubundi yego no icyo gihe ninde watozaga Lyon Sport ni abaye bakinnyi bari kinanga mu icyo gihe hari witwaga Fata Ikaramu Murekezi Rafael harimo Mwizamu harimo Sabiti harimo Rutabingwa harimo Mujyamana Celestin harimo Juma Para harimo Kasim nyakwigendera yitayeje ubundi harimo Gasana Brave harimo Poku harimo Ndiki harimo Pique hari Rutana Damascene na Rutana Bosco bikaba Willars Kome Antoine Ndagano King Bernard icyo gihe hari ibikombe mwatwaye twarabitwaye igihe ndimo twatwaye igikombe cya shampiyona na rimwe ko twatangiraga shampiyona mu kwezi kwa karindwi kamukaba umwaka ukurikiyeho icyo gikombe cya shampiyona turagitwara dukurikiza igikombe cya gatanu nyakanga ko nagitwaye nabwo ndi umukinnyi nyine nk'ubwo nakubwiraga icyo gihe yari wari umukino wa nyuma wari umeze gute mugitwara mwari mwakinnye twe twakinnye na Panthère Noire Panthère Noire ikipe y'abasirikare ni ikipe yari ikomeye nayo yakundaga kugera ku mafinale icyo gikombe cyakinuye imyaka ine ariko muri imyaka ine yose Panthère yageze kuri finale inshuro ebyiri za mbere yahuye na Lyon Sport Lyon Sport irayitsinda inshuro ebyiri none inshuro ya gatatu Lyon Sport ntiyagera kuri finale tubaye elimine narubwo nari ndimo none inshuro ya kane duhungiye guhura na Panthère ariko twayitwaraga burundu waje gusoza kariyeri yawe gute nayishoje nava ko nta sinayishoje mbese nayihagaritse mbura gihe kubera ko naje kugira ikibazo cyo kuvunika hari mu kwezi kwa karindwi ndabyibuka turi habaga turimo y'amaseri spesiyalize ibigo bya leta
turi gukina tutangira tuna 5 juillet tuyitangiye kwa gatano aho tunakoraga bamwe ko dukina ikipe y'ikigo vunikira muri umukino sinavunike n'umwe mu mukino ukomeye ni ikipe ntoya mene ku mutwe bangomba ko ntangira kuvamo kubera ku mutwe no nakoreshaga cyane gye no mu defenseur kandi nkina ku mwanya ngomba gukoresha umutwe cyane ikibita stopper ku wa mukino uhura n'umwata gukomeye ugomba gusimbuka buri mwanya akenshi umutwe warakoraga cyane yako nari maze kuvunika bikatuma ngira ubwoba bwo kwiyangaje fizikoma genda biva mu gutyo 88 sanko bihagarika neza neza kera twari twarize wajya ukina warize amashuri icyo gihe nakoraga muri Caisse de Paris yari banki yari ikomeye none nakoraga none navunitse nkora ubwo urumva nakumye mukuru akazi ka leta ko muri privé nibyo nagumye gukora none waje kwisanga gute watoje Rayon Sports kandi utarize ubutoza ntabwo niyabwize nubwo ariko kwiga ubutoza icya mbere buryo umukinnyi aba ari umutoza abazi byinshi yenda bizamo njya kubikora bwa mbere hari habaye crise muri Rayon Sports muri iyo myaka ya 88 n'umunani haba crise hagati mu bafana ba Rayon Sports hazamo ibice bibiri twari dufite umantene witwaga Mavekere igice kimwe kiba gifatiwe Mavekere kiti kujya ngo kira gice kigira ikibazo uyu mantene tugomba kumufata baramufata bamuza kwantrena icyo gihe bamufashe gute bamuje kugutoza bati wowe irakipe yireke nawe kubera imyumvire ye mu mutwe we yenda cyangwa iki nawe ajya kuri uko arabireka icyo gihe urumva nk'abantu nk'abagabo icyo gihe umfata icyemezo cya kigabo wagize ikibazo cyo kuvunika ntabwo ukijya muri competition cyane mbese no kujya mu kibuga afata iki responsabilite z'ubutoza gutoza abakinnyi bati krize arahari gasana tujera abakinnyi wowe urumva imyanya yari yibuze abantu yari buze umuntu tubatorufata Bosco ati no fatira mwanya ufata gutyo tujya muri tuna ya anniversaire ya Kiyovu vitse cyemana anniversaire ya Kiyovu kubwo amari gwe ndayitwara nabwo ntago byari byoroshye ariko ndayitwara turakomeza turahatana twa rutsinzi ya kipe Kiyovu twatsinze niyo twahuye na turayitsinda ubwo haza tuna 5 juin tuyinjiramo gutyo ikipe nyigumana gutyo nabwo bigoranye umukinnyi yabuze babacuruzi bamuguze yasibye turatera tugatsinda bigera kuri finale bona tugeze kuri finale kuri finale abakinnyi icyo gihe ko n'uwagendaga kubona twatsinze match kuri cyaragarukaga ibihe byagushimishije ni ibihe ibihe byanshimishije no gukina finale muri myaka 82 na 2021 ngo twakine championnat nitangira muri Rayon Sports ntago na nice gikire kine sinjyamo nka titire kuko ubwo nagiye kinaga mwanya wa Mugemana Celestin rimwe na rimwe akabura kwa gutinda ataza mu kibuga senati ijya mu kibuga ngakina ndi confirma njyamo kubasha gukina finale ndi mutoya byanashimishije no gutwara championnat iyo championnat twatwaye tudatsinzwe na rimwe muri 81 twara championnat tudatsinzwe na rimwe mvuye muri siporo guhagarika ibyo gutoza muri 2006 icyo gihe birangiye byageze mfata icyemezo ku bintu by'imipira nsa nkumva ni desinteresse mbese ariko ndavuga no byaba bidatumvikana ukuntu narakina umupira nta kibazo mfite ntagira icyo nkora binza umutwe ngira ikipe y'abana batoya nandikira umuyobozi nyakubahwa James Kabarebe usaba ikibuga gutyo aranyakira pe ntiyarananze ati umuntu ushobora gukora icyo gikorwa nagikore mu kibuga cyo kuritexirwa none ntangira kadiroma y'abana ku buryo ntuza nari gahunda nari mfite kwa rugendo ngo aba bana ntibavamo bakinnyi kubera deja nari nzi aho navuye nanjye byashuye navuyemo abana nkora amafishe abana baraza biraryoha birakomera baranshyigikira na afandije musaranshyigikira cyane ikipoma ibiki byose
nuko iyi academy ya Peria yabaye fondiye Rene Karimunda reka tugushimire narakoze cyane ndabashimiye cyane kandi biganje nk'ibi ngibi mujye mwegera n'abana mu buryo nk'umwana umuhaye nka interview nk'ingiyi agakuraze muri iyo gahunda byajya bibashimisha kandi nabinyetse ku mukunda siporo mu kiganiro Sport Max tuzakomeza kugenda dusura bakanyujijeho hirya no hino mu bice bigiye bitandukanye mu mikino igiye itandukanye kugira ngo tubashe kumva byinshi bazagenda badusangiza